Umuryango wundi nari nsigaranye usibye njyewe njyenyine na cya gishoro cyanjye cy'ibihumbi 40, birumvikana narakirositize. Naje kugira umugiraneza ampereza ibindi 20,000 ncuruza agataro. Leta nayo murayizi, ntiyigeze impa amahoro. Umunsi umwe ubwo nari mfite agataro kanjye, nahuye n'abapolisi, nabo barakantwara, bari kumbwira ati: "Genda ujye gucururiza ahantu hemewe, ntabwo gucururiza ahantu hameze gutya byakunda, ntabwo byabaho." Chérie, ubuzima nabayemo bwatumye niga byinshi cyane. Nize kubaho nkomeye, nize kumenya inshuti za nyazo. Abambwiraga ko bankunda iwacu dukize batangiye kumbwira ko ntaho mpuriye nabo. Abambwiraga ko buri kimwe cyabo cyose batangiye kumbwira ko no. Umuryango wanjye waragaburiye abantu benshi, ariko nababajwe nuko nta n'umwe wigeze amfata. Ushobora kuri kugira ngo ni ya yandi yanjye, ariko njye narababaye bihagije, nabayeho mu buzima bukomeye. Agataro kanjye barakanyatse, natangiye kubaho mu buzima bw'indaya. Nari akana keza, nari agakobwa gatoya, natangiye kwinjiza abagabo mu nzu. Papa yari yaransize mu ntoya, buri umwe wese yarazaga akampereza 1000, 2000, 3000 gutyo, ubuzima bugakomeza. Ubuzima bwanjye bwabayeho ubuzima bukomeye cyane, aho numvaga ko buri umwe wese namwanze. Unyumve neza, nari naranze buri kimwe cyose. Papa nakundaga yari yaransize, ndetse yewe umunsi umwe umugabo yigeze kuza mu rugo rwanjye, arangije arambwira ati arankunda, aramfata arambwira ati: "Reka nkujyane mu rugo." Nari nzi ko anjyanye, kumbi we yaranshimuse. Akimara kungeza aho hantu yari agiye kujya ngurisha, kungurisha kwiwe yari bujye ubona amafaranga menshi kuko yumvaga ndi umukobwa mwiza. Nkihagera nahasanze abagabo benshi cyane, yatangiye kuvuga ati: "Muhitemo, uyu mukobwa ni mwiza." Ntuzacikwe n'igice cya kabiri cy'inkuru yacu y'ejo, inkuru ivuga ngo ibikomeye nanyuzemo byangize ukomeye. Ni Baby Lawurazi Cano Akiro Kanyamibwa, Odette Uwingabire, Mugwaneza Laurence. Mwibutse gukanda subscribe kugira tujye.